Hey hey my people, bimeze bite, bimeze bite? Ni umuhungu wanyu ugarutse, nanje kukwereka uburyo wareba nimero zibaruye ku irangamuntu yawe nyine. Abantu nyine barabimbajije kuri WhatsApp, babinyandikira ngo nimbabwire uko babikora. Ubu noneho nzanye video noneho ibibereka neza. Twagiye sasa. Urajya muri ino application yo guhamagara nyine isanzwe, iyi ngiyi, uzo uyikandeho yo guhamagara nyine, iyo winjira ugiye guhamagara nyine. Nurangiza wandikemo *125#, uhamagare nyine umere nk'ugiye guhamagara. Tegereze hano uhita uhitamo ururimi ushatse nyine. Reka twe twihitiremo Ikinyarwanda nyine, hari abantu baba batumva Icyongereza nyine. Kureba nimero zikwanditseho no kwiyandukuza hano, ubwo turakanda hano kureba nimero zitwanditseho kuri rimwe. Hano kuri rimwe wandikaho irangamuntu, kabiri hari igihe abantu baba ari abanyamahanga nyine bari bushyire mu pasiporo nyine. Twe turikandira kuri rimwe niba twe dukoresha irangamuntu. Nimero y'iyo ndangamuntu sasa, 1 2006 7898036. Tegereze, dore nimero zinyanditseho kano kanya sasa. Dore iyi ngiyi, ubu izi zose nyine zinyanditseho, murimo murabibona. Noneho sasa uburyo waziyandukuzaho nyine, hari igihe nimero nyine uba utayishaka, uba warayerekeje ariko utabishaka nyine. Uburyo wayiyandukuzaho, uraza ugakanda *182, sorry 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 sorry, *125#, ugahitamo nanone rwa rurimi n'ubundi nta kibazo ni Ikinyarwanda. Ukakanda no kuri kabiri kwandukuza nimero. Ugahita wandikamo irangamuntu yawe, 1 2006 8,000 799 8 036, ugahita usendinga. Nimero ushaka kwandukuza sasa uhita uyandika hano, ugakurikiza amabwiriza nyine, uyandikamo nimero ushaka gukuzamo, ugahita uyikuzaho nyine. Niba aka kantu kagufashije nyine, kora subscribe, ukore like, no muri comment wandikemo ikindi kintu wifuza ko naza gukorera, ariko nyine wibuke gukanda subscribe. Ciao ciao, turi kumwe. Bikunanira unyandikira kuri nimero ngiye gushyira hano kuri video nyine. Bikunanira uhita umbaza. N'abandi bantu bashaka international TikTok, bashaka n'uburyo bazamura imbuga zabo, wowe ujye ukora subscribe, uhite unyandikira kuri WhatsApp kuri ya nimero ihari, byose nzajya ngufasha. Turi kumwe, ciao ciao.